Izo occasion ebyiri za mbere ntabwo twabaye suffisamment concentré kugira ngo tuzishiremo hanyuma muri deuxième partie navuga ko habayeho manque ya concentration au gato igitego cya police kuko twari turi muri bloc neza mo inyuma ariko habayeho mouvement gukurikira umu attaquant nka Didier ufite vitesse habayeho kurangaraho gato batubonamo igitego ariko ntabwo tugeze ducika intege twakomeje kwataka dusatira mu matransition cyane cyane tugera mbere y'izamu ariko bigera ku mashoot out ku mapenalty aho ngaho niho tutakarije match hajyagaragara kutishimira ibyemezo bimwe by'abasifuzi ku mukino wanyu ni ukureba amashusho kuko ubu ngubu navuga ko urebye kuri ya carton rouge par exemple Ali niwe wakoze reaction yo gukubita umuntu Mark ntabwo yari ari muri reaction yari kugira ngo abuze muhaji ariko muhaji nawe yashaka kugira ngo arwane na Akbar kuko action yari kuri Akbar ariko twabaye tone kubona Mark nawe bamuhaye carton rouge sinzi ari na action bisaba kugira ngo turebe amashusho neza ya Serge ari kuri cross yari yagiye kugira ngo akine uyo mupira wa cross hanyuma Ali yari yamukuruyeho gato ibyo ngibyo ni ibyemezo byashobora kugira ngo bihindure match hanyuma bakurikirana mu gasogi bavuze bati mu gice cya mbere yasaga naho uri gukinira inyuma rutahizamu wayo Jibril atameze neza batasimburuzwa atinze mwebwe mwabonaga gute mu bijyanye nuko mwari bubatse ikipe yanyu nibyo Jibril ntabwo yakinye neza kuri match y'uno munsi ariko ni umwataka even if ashobora gutakaza imipira myinshi ariko ni umwataka ufite ama movement menshi par rapport abandi bataka nari mfite il fallait yuko akonte na defense ya police kugira ngo itazamuka cyane ariko byageze ahantu n'umunaniro yari mwiza no muri pressing kugira ngo badasohoka uko bashaka hanyuma bigera ahantu kugira ngo tumusimbure ni faze z'umupira bibaho nta kibazo bisa nkaho mwavuye ku gikombe cya shampiyona cyangwa mu kindi sindi gikombe cy'amahoro muvuyemo ni umwaka bagendeye gutega gasoje ya navuga ko ari umwaka uri mitije ari ibihe byiza twagize muri iyi saison gutsinda ama equipe makuru nka Rayon Sport kuva na APR kugera muri demi finale ya Peace Cup ni ibintu biri positif ariko muri championnat nko nabivuze ubushize on a connu de haut et de bas ari byinshi twaratakaje abakinnyi bamwe na bamwe kubera impamvu zitandukanye ntabwo twabaye regulier muri championnat ariko twakwishimira kameme iyi saison tukaprepara saison ikurikiye